Ntabwo twakongera tukabisengera bwa gatatu? Yewe, twongere dusenge. Twongere dusenge. Gira itara, Shabani, ushyire itara. Cana itara, none dusenge bya nyabyo. Ntari Imana n'umwijima, urumva, ntari. Oya, ntabwo Imana yo kwa n'umwijima. Satani ijyana n'umwijima. Urayibeshyeye kuko kunywa itabi ari icyaha. Kwikinisha se ni icyaha? Kwikinisha se, abantu baza n'ibitagamo igihe bajyaga mu bwato bari aba Yosefu, niyo handi wibuka ko bagiye kuraba amafi, bajya gutera akanyamerika, biranga, birangira bashatse amafi barabura. Indozi. Iyo werekana intro ndimo mfite nk'ubusambo, naba abakomeye ni abacuza ibiryo byifashe ku ngo bavuga ati ibyo cyamamare duhuye nacyo ntabwo kibaho. Ubutaha tuzakora komedi yo kurya gusa, ku buryo tuzateka nk'ibiro 10 by'umuceri nkabirya rimwe. Niyo tujya tutagucura dusiga aho ngaho ngo tuzakore komedi y'ibiryo gusa. Ya amafaranga ngo nzobonga irarya, wowe uzakore komedi uvuga ati jay tafu, none tugiye gukora Komedi yo kurya. Yo kurya gusa, ku buryo uzateka nk'ibiro 10 by'umuceri, ibirayi kote ku mavuta, kote ku mashyimbo, sinzi amanyama, sinzi amafi. Nyuma Abasenegare baramwanze. Umusenegare agenda agafata ifi, isambaza n'inyama, akabitira mu isafuriya imwe. Ifi? Ifi n'inyama. N'isambaza. N'isambaza akabitekera rimwe. Bigashya byose se? Noneho ibaze. Aho nk'umuntu avumbuye urusenda, umuntu avumbuye ko urusenda barurya, ubwo ni nde? Ahubwo mwareke dushime Imana kuri aya mezi. Imana yaremye ibintu byose ikabirema, ikavuga ati ariko amaji harimo abakomeye bazahera ibyapa, reka amakubite by'urusenda. Wa mugani nk'umuntu waruvumbuye ntakwiye guhabwa salax awe? Buriya se ubundi yararuriye yumva ruraryoshye? Urusenda ntabwo ruryoha. Urusenda ntabwo ruryoha, icyo rugufasha ni ukumva nyine akantu ibintu bikurya, kandi ikibi cyabyo. Urusenda n'umugore ni iki kiryoha? Kose ni akamaro. Haryoha umugore urusenda ubu. Umugore zararyoha. Umugore mana wa! Umugore aryoha gute se? Ryoha tuze baramuha. Aryoha mu gihe cyo ya masaha nijoro, guhera saa 5:30 za nijoro atabona kumanura kugira byibuze mu masaha ya saa 10. Mana, umugore yakuryoheye aho ngaho n'isambu biterekaho. Oya se. Ni ukuri kw'Imana. Ugira umugore wowe haruguru mu gihe urugira. Jitafu nigeze kugira umugore, yari umugore mwiza wo mu minsi, nuko igihe kirazira nyine mu minsi njya ubuntu bw'ubushene tu ndafungwa. Nyuma yo gufungwa nyine tuzi wanjye yapfuye. Usanga byaragenze bite? Sanze nyine. Usanze barakuriye agapapa? Ntabwo bandega papa. We yahisemo kwiberaho ari wenyine tu. Nta by'amaniga. Byakubabaje? Ntabwo yambabaje, ntabwo yigeze antera agahinda. Ikintu cyatumye dutandukana ni ugufunga tu. Njye numva bavuga se ngo urukundo Abantu rubabaza. bavuga ko urukundo rubabaza se, ubwo wowe ubyemera ute? Urukundo rwababaje umujamanje twiganaga primaire. Yakunze n'umwana w'umukobwa icyo gihe, umukobwa bamenyanye, mwumva y'umwana muto wiga ku maternelle, man. Kuki RDN? Arakigira peti amukatiye, umujama yahise ababara, ahita ajya mu mugozi ariyahura. Utapfa. Kubera urukundo? Umwana atetaga ngo yigaga he? Maternelle. Materineri ya kangahe? Maternelle ya gatatu, amusabye urukundo. Angana ate? Yari afite imyaka ingahe? Yaretse nk'imyaka, ni imyaka se cyangwa ni mu mezi? Urumva umuntu wiga mu za maternelle, man. Utwongere. Batutemo hajya babishyira ku meza cyangwa bagashyira Oya, ntari agafata mu ntoki bajye kutwongera mwana. Kandi mwibuke ko bashyizeho kamera, nyamuneka. Ubwo rero nawe uzakwizanira Kamera kuzana peti ukaza kurya abantu bakureba, isi yaba yakubonye. Hano turi muri action. Byakunze, byakunze. Alhamdulillahi rabbil Umva. alamin. Hiyongereyeho abandi bantu babiri. Ushyireho ibyapa. Oya, mubanze muri oya. Oya. Aho mugeze se byajya? Twebwe urumva mwe mujemo agakire kanyu twaba tukije wasa wasa Nanjye wasa ntabwo wasa. nariye. Mubanze muri. Washyizemo intuza se? Eh? Si byakunze. Ariya byakunda. Imana ihabwe Abwira icyubahiro. yarora n'ibitwika yaba ariyo abakoresha. Ifata amajwi cyane niyi. Ayi yarora iriya si ifata amajwi yacu cyane fresh. Ihise yanga. Temarigwe uramuzi mwana? Waboneye ubwoba. Temarigwe twari duturanye. Urya Temarigwe urya. Temarigwe yadukoreye agasi, twari duturanye hariya mu Gashyekero. Gusohokera igihugu mu kurya. Yarariye mujya muri ahantu bari bafite ubukwe, bagiye nyine bari bafite ubukwe, bari bagiye, urumva ari umuntu ufite ubukwe yateguye akantu bagomba kurya bakanywa. Arangije Temarigwe araza, ibiryo byari kurya abantu mu bukwe arabyirira, amafiriti ararya, amanyama ararya, amacapati ararya. Wumve ngo abantu bose baje muri ubwo bukwe. Ese Chita, Yeah. mu mbuto mwari muturanye? Inde? Mu mbuto. Mu mbuto seseke, mu mbuto sesese, mu mbuto ni ukuvuga ngo yari atuye iwabo wa mama, bari baturanye hafi y'epfo yaho gatoya. Mu mbuto ni uw'ejo mu gitondo se uriya mupeti mu mbuto uriya mwana. Yavutse muri corona ra, niba nibuka neza. Muri ahubwo muri nunuzi muri cya corona hajya corona yabaye muri 2000 na kangahe? Yabaye 2017, aya ni 17 cyane 8. Muri 94. Yabaye nyivuka. Ntabwo twakongera tukabisengera bwa gatatu? Yewe, twongere dusenga. Twongere dusenge. Kiriya itara shabanza usita. Cana itara none dusenge bya nyabyo. Ntari Imana n'umwijima rero. Oya, ntabwo Imana ijya kwanga umwijima. Satani yibyara n'umwijima. Urayibeshyeye Imana. Cana kamera bro. Cyane itara. Kinyirije kamera. Yashyiraho kamera, yashyira cana agatara aka kantu, ni ukuvuga ngo tuvuye mu Cana itara. turariye. Ibiboro byari biriho. Cyane Tumaze itara. kurya noneho tugiye no kugira gute tujye. Ntabyo nari nzi ko mwashize. Byo ngwanga Fata aho kurya bamubara. itara, rifata dusengere. Twongere dusenga se kugiye kujya tudasenze. Buretse. Kandi Mana, reka twongere dusenge. Mana yaremye isi ukarema nijoro, uri Imana idukunda natwe tukayikunda. Mana, nubwo tujye tukuraburiza sometimes, ugasanga turi ibyapa, ugasanga rimwe na rimwe ntabwo twumva ibyo tubwira, ariko turagushimiye ko udufashije. Mana, tugiye kwakira ifunguro, harimo abajema badafite za appétit. Mana, udufashe tugire appétit. Mana, usanga umuntu yiteyemo byibuze kwa ngo undi muntu uba usanga ari umuntu w'umujama ararya ikiro cy'umuceri, byibuze tujye nk'ibiro 4, nk'ibiro 15 by'umuceri, niwo mujama uba ukeneye isi ya none ikeneye. Udufashe muri byose, utwongerere appétit, utwongerere vibe, utwongerere imbaraga, ubane natwe muri byose, uturinde imyuka. Amen. Toka Satani. Iraka baba baba demoni batuma umuntu atagira appétit bose turabatwika. Turabirukanye. Turabashwanya. Turabirukanye. Turasaba kugira ngo twambike imbaraga Mana, ariko mwahise tukabaza tukanahanura. Ikibazo cyari gusenga. Isengesho ubwo yararangiye. Reka tubanze twitemo, zimya, zimya, zimya. Isengesho riri kubona inzara yemereye nabi. Yego. Nuko ugiye gusengera abarwayi bashashika. Bose n'abarwaye mbavu ahubwo. Mu kanya dusengere na bamba. Ntabwo mushaka kurya. Mbwa ntabwo mushaka kurya. Mbwa ntabwo mushaka kurya. Ushaka yinaki. Mwatwibye se bo murarya. Bo baragira bati twebwe mubanze mukore gahunda zanyu, twe tuhitamo nyuma. None se intoryi, umuntu avumbuye ko intoryi bazirya? Intoryi ni ibiryo by'abapolisi. Kandi hari n'iziba zirura. Ahubwo ibi ngibi kugira ngo byemere ubu mu Rwanda hose no ahubwo ubu buri urutoki umupolisi akureba yemerewe guhita kurufunga, ni indyo y'abapolisi mu gihugu cyacu cyose cy'u Rwanda. Oya. Ni ukuri kw'Imana, inyama z'abapolisi Intoryi. ni intoryi. Oya, ibyo ngibyo ni Inyama y'abapolisi. N'ibihoha cyane Nanone cyane. babivuga. Uzi ntibisi ibihuha buriya. Aya ntabwo ari ibihoha, ubundi kugira ngo ako ko mutagira insendara ubundi. Urugero. Wenda zoromaze. Umujama rimwe rero turi mu rugo nyine kwa kundi muvuka muri abana benshi. Ese njye nibaza kuba bavuga ko urusenda ruryoha, ku bwa Yesu urusenda rwabagaho? Urusenda ntabwo rwaba. Petero yari urusenda ararira. Yego. Ubuzima byabaye kuri Petero, yari urusenda ararira. Sérieux? Yego ko manange. Reka. Yego. Petero se yigeze arya urusenda? Petero si yari umurobyi ra? Si yari umurobyi Petero? None se urusenda ntabwo rwabaho kiriya gihe. Menya yacuruzaga inyanya i Nyabugogo. Kubera Petero yari urusenda. Nta nsenda zabagaho. Yozefu yari none se ntabwo izi senda icyo gihe zari ziriho bro, nta muntu wajyaga ifi ku bwa Yesu, kuzi ko Yesu nawe ari urusenda. Yesu se amafi se yari ahari se? Yari ahari nyine, buriya Yesu yitagamo utuntu tw'udusambaza, ntabwo ajyaga yiteza buno buzagara bwa buciririze. Ni indunde z'indundira abanyarwanda. Zino ndagara nyine zizazivamo ziva mu isoko, wamara kuzikura mu isoko ukazishyira mu ntuza mu mazi, zamara kuva mu mazi. Nde murarya twasoje. Hazi izi ndagara zireba. Ya za ndagara zireba nyine, aho kuzi ko ari indagara zivuga ikinyarwanda man. Kuba. Ego ko mana yanjye. Kakobwa ati ntunkoreho. Ni inyarwanda. Indagara ibindi ariko njye sindimo. Nagiye kwa mutanganiraga irambwira ati uranyigira ndagukubita. Ndiruka. Ari urudagara. Urudagara ruvuga. Wenda ziba zireba. Nzi ko zireba gusa. Wowe kugira ngo nabyemere none ubwo zivuga mu ndimi z'inyarwanda. Ubundi ku bwa Yesu umva ibintu bitabagaho. Senda ntabwo zabagaho. Kwikaya ntabwo byabagaho. Boxer ntabwo zabagaho n'imyenda y'imbere. Bambaraga amakanzu gusa buriya. Wavuze kenshi bambaraga noneho. Bambaraga rugabire ya nkweto bambaraga imyaka ibihumbi. Rugabire kuva kera zabagaho. Yuda yasaguye. Yuda. Yuda ni igikara. Yuda? Yuda. Yabaga muri Israel za? Yuda yabaga mu hano za nozo za Norvege. Ari mu Kigutiya. Bobo yari aturanye na Goliath ariko ngo Goliath yariyenzaga. Goliath yari icyumanza. Goliath waramuzi. Inkuru ya Goliath ibyo na Goliath urayizi? Ni inkuru yande? Goliath na noza na Dawidi byagenze bite? Goliath na Dawidi ngo barabayeho ari abantu b'inshuti bagendana basangira imiceri basangira isenda ngo nyuma yaho Dawidi yatangiye kuzana ibyo kuzana iby'ubusamba akayita mu bagore. Dawidi? Ya. Buriya Dawidi mu ntumwa dufite cyangwa se mu bantu banditswe mu bitabo. Buriya Dawidi n'umuhungu we. Ariko ze wowe ushatse wabagira abantu b'abasambanyi bari ku rwego rwo hejuru. Isi yose yakabaye yigiraho. Dawidi se yarwanye na Goliath se? Bararwanye. Niyo barwanye gutyo kandi ari inshuti. Wowe ntabwo iyo story yeze. Sozi ko barwanye. Sozi ko Dawidi yamukubise ibuye ku mutwe. Hajya Goliath na Dawidi. Goliath yabaga mu gihe cy'igihugu, Dawidi yabaga hehe? Bari baturanye, umwe yari Umufilisitiya. Shamange kangwize no kuba. Yabaga muri Espagne undi ne babaga hehe? Buriya byari cyo koko cyaba ari icyaha. Kwikinisha se ni icyaha? Kwikinisha. Kwikinisha abantu basa n'ibitagamo igihe bajyaga mu bwato bari aba Yosefu. Ni handi wibuka ko bagiye kuraba amafi bajya gutera akanyamerika biranga birangira bashatse amafi barabura. Indes. Ubuzima bwato amabara aberagamo wowe. Kwa Nowa. Kwa Nowa nyine. Uzi ko kiriya gihe mu nyamaswa zaravugaga. Intare zaravugaga n'inshishi. Bigakominikana kabisa. Ku buryo umuntu yaciriga n'ihene bagahuza. Yereka ko bwaturage Nyabugogo ati nuhajya hari imikwabo. Turamenya. Igakurabura. Akere z'ubu zabaye amadage ntabwo zivuga zabaye ibiragi uswera. Ugiye gutangira. Ariko tureka banza bigire muri digestion system. Muri byinjiye muri vision. Digestion system. Yeah.